ubundi fashion ukuntu igenda tugendana n'ibigezweho mu myaka ishize twambaraga amapantaro adufashe ariko ubu ngubu abantu basigaye bambara tears amarira rero ukuntu aza muri fashion bo iryo ni izina ry'iyo brand bagomba kuba bafite story yayo nacyo nanjye bari mu mupira wawe uzajya ujya kubyambara uzajya gusaba kuza kundeba cyamukore kupa bo brand ibingenzi ku mustar mugihe nawe yamiki ruwako brand yambaye yavuyeyo yavuye kuri suruseko ko yanyaye niba ari Louis Vuitton ibera Louis Vuitton aho kugira ngo ibera Louis Vuitton The Choice Live kuri The Choice Live nizere ko yabaryoheye cyane kimwe n'izindi zitandukanye mwagiye mureba ni Show TV ndacyari kumwe na Brenda ndetse na Mr. DJ Mu reka twinjiye muri fashion ho gatoya murabona ko hano inyuma background bro tujya tuvuga ku bintu bya design abantu bakavuga ngo urabona ngo werere which ubu nk'aka kantu koko DJ Mu kakunanije iki fashe imyenda yawe iri muri garderobe uri kumva oya mese mbona yuko umutwe ngo umfasha kuwogoshesha gusa ukamanura utuboro ukazana hano akambwe nk'aka warakabuze niba ufite nakubona ubupinjama bw'ubururu busurarana ntabwo washyira umugangsta urumva akagutama akantu kameze neza nk'aka baradukora kamera nyasha nako cameraman ufate niyo ufatira gusa akaboro nk'aka gakuraho n'ukuntu kaba gatwika DJ Mu sinita gutekereza mu nyiko gutekereza mu nyiko rwose ntabishoboye ako ari vuba urabona ukuntu aka kaboro karenze bro ibi bintu rero bikorwa n'umusore w'umunyarwanda ibi ni ibintu bikorerwa hano mu rwanda bikorwa n'umusore w'umunyarwanda nzi ko ari utuntu watumije online oya wapi kabisa tuse nadutuma shahu maze umwaka ntahembwa natugura iki reka twakire muri studio za Isibo TV my brother ikaze muri The Choice Live murakoze cyane meze neza amazina yawe bakwita banyita Niyonsaba Pascal ariko abantu benshi banzi ku izina rya Pase ebana kabisa Niyonsaba ukora fashion ariko bumva kabisa bidahura uzi ko na Moses ari izina riri popira muri Bible ariko yari arihindura aravuga ati agomba kuzamo ibintu bya mosi agomba kuzamo mosi ugakubitwa ukarira ushaka gukoraho se abanyarwanda ndabizi mwemera amaso y'abanyarwanda ba mu ntoki nanjye ndumva namubwira ngo zana ndebe umuneke kandi imineke wamuganira nagufasha na karoti na kokombure si byo bre uri kuri rejime ibiciro ni ibya made in rwanda made in rwanda ibi bintu ni wowe ubikora ni njye ubikora ukora iki hari design ziriho hari uguteranya imyenda hari iki tubwire akazi ukora process yako from the beginning to the end urakoze cyane ni ukuvuga iyo tugiye gukora imyenda dutumizaho ibitambaro ibitambaro bikaza bimwe na bimwe nka biriya mubona by'icyatsi buriya byasaga umweru tubitumiza ari ibitambaro bikaza dufite abateri bakaduha tukabereza dizayini twifuza nimba harimo ibisaba ko dushyiraho dizayini nk'izi ngizi za FH AFH n'ibyo ngibyo muri kubonaho bidusaba kubikora AFH ni yo brand name yitwa AFH and H kuba inkomfuzinze bre urumva nanjye ntabwo nari kuba nka motion ngo nyite pasi cyangwa pascal cyane iyo nsaba AFH ni ukuvuga ngo ni aspire force for hope ni ukuvuga muri generasiyo turimo biba byiza iyo ukoze ikintu ariko kikagira na story behind iyo story yo iri positive irafasha cyane kugira ngo umuntu yambare nk'icyo kintu kize no kumufasha kwibuka izindi nshingano asabwa so aspire no kugira ambition cyangwa kugira intumbero ufite intumbero rero ukenera n'imbaraga arizo force izo mbaraga rero zigufasha kugera ku byo wifuza
noneho ugakinana na hope icyizere cyangwa ibyiringiro bikwizeza ko ibyo uri ufitiyemo ambition kandi ufite n'imbaraga zo kubikora kuzanabishobora. N'izindi zikoze gutya ariko zifite artwork zimeze kimwe. Ariko ubwo umuntu abagomba gusobanukirwa. Brand ya denim, ikirangantego cya denim tears ni iki? Cyangwa ni iki? Nera mutsobanure neza bro. Izo denim, kuri izo denim hari iki kirango. Kuri ayo majinx hari iki kirango. Ariko bakoze n'abakomplameze gutya ariho kino kirango. Ariko nibahindura izina barakomeza baryita denim tears. Ni ukuvuga denim tears nyine ni iki kirango. Nkuko tuba tuzi H&M urumva nkuko tuzi wenda Nike cyangwa Louis Vuitton uvuze denim tears nayo ni brand ikimini brand yayo akaba ari iyi isa gutya imeze gutya ariko ifite colors zitandukanye ya nico cyakuvuga nuko bicaye mu makara zitandukanye kimeze gutya iyi niyo none se mwebwe bimaze iki kuba mukora mukora imyenda mukayiha brand isanzwe nkuko wowe ushobora gukora hano ubwo nk'urugero tuvuge mbese uyu ni nkuko yaba yakoze Louis Vuitton mu Rwanda ushobora kubindura ugashyiraho Louis Vuitton sibyo ni nkuko bakoze Louis Vuitton mu Rwanda cyangwa bakoze Gucci Versace nibyo urimo kugerageza gukora so don't you think urimo gukora imyenda y'abandi bo bisobanuye ni ukuvuga denim tears biri open muri downtown bageze China bakora ibya fake byabo bizana ariko twebwe level y'ibyacu iri ku rwego rwa denim ariko downtown ndi amakenye wabyumvishe bro niyo mpamvu na byensi zitagaho za ni guys in Kigali trying to do denim tears kandi jenzi ko ari brand y'abandi ari kandi akabyita made in Rwanda abandi confused cyangwa
ni plagiarized in Rwanda. Ni plagiarism yabereye mu Rwanda. Ariko the good thing nuko batanze uburenganzira ubishoboye abikora. Buriya kuba artist nabo bijya bibaho, umuntu agasora nk'indirimbo akarekura instrumental akavuga uyishaka. Uyishoboye azayisubiremo kabisuka bishaka. Agatanga uburenganzira ngira ngo bakunda izo bita ama refix. Hari ama rhythm yamaya. Ni rhythm, yabayita rhythm ubwo refix. Refix ni nk'ukuntu uhindura beat. Ariko ugakomesheje mama ugakomeza gukoresha ya manota yari arimo na ma instrumentos atandukanye ni rhythm. So nibyo Denim Tears yatanze muravuga reka kubera ko ari imyenda twifuza ko yazana abantu bashobora no gukunda reka tubikore bibe biri ku giciro gito kandi bifite na karite nziza. Yes. Tubigurisha abantu aho ni fresh cyane urumva ko bisobanutse ubu ngubu ejo nukagura Brenda ukakarura Kinga. Nzabimenya kuri Denim. Avuga bati Brenda yaguze Denim Tears bro. Abantu bagira bafite uburyo bakunda fashion bakunda kwambara brand cyane. Nk'iyo ngiyo wambaye ni iyihe? Inambaye ni iyacu. Iyo ni iyacu. Yakorewe mu Rwanda. Yes. Mwaguze ibitambaro murateraterateranya. Byose. Kumbona ifite imirongo senda kuba nka Adidas. Mirongo ya Adidas ni itatu. Nyine niyo bamuraye nyise Adidas. Bora ngo anyumvire. Sinibuka kakaboro nabonye kariho nyine kuri aba bigana ama brand ariho za Adidas. Cyangwa Pumba. Wakoze iyo Pumba uzamubwira kireho na fu. Niko kwambara mwakoze Adidas. Ni ukuvuga muri fashion ukuntu bigenda ntabwo biragoye ko waza ugahindura ibyari biriho ntabwo naza n'imyenda ngo nyihindure completely kuriya ino y'abahanzi bakora abaserebre bari hejuru namwe mujya mubyambara kereka ntuza motion aherutse kwandika kuri Twitter ni bande barihora ngo kupura ya mbere yambara abashinwa. Iyo komenti ntabwo mwayibonye. Kapu ya mbere yambara inshinwa kandi hariho The Ben. Na Muyango. Yego. Yes, bari muri ya ronche ya nzoga bahawe komoza ejo bundi. Hari ifoto yabo bari kumwe nk'abambasada yagiye kuri Twitter. Sinzi umuntu wayipostinze. Motion araza arayiritwitinga yandikaho ngo kapu ya mbere yambara abashinwa. Ntabwo mwabibonye. Ntabwo nayibonye. Ari kwiyenza muri iyi minsi bro. Kanze nkagushaka kuri ka kaboro kuri ka kanzu k'umutuku mu yango yari yambaye na Ben noneho rya koti ni bavuga ngo Ben ngo noneho ngo umuntu uri kumwitaho ngo bimeze neza undi yese asabise Mocho niwe buri yarebye brand wewe yarebye brand aravuga ati ibintu byose nta kintu wenda cya OG kirimo ubu nge simbizi nuko ari Mocho ni gusaba bivuze ariko yavuze ngo ni kapo ya mbere yambara bashinga abantu bavuga ngo batwitse n'umupapa yatarabatese nk'abariya ati mumbarire hari abantu babikabiriza muri ati mumbarire mundere urarukweto pita yambaye ni iye brandi tujya tubwizanya ukuri urarukweto ni iye brandi koko weya wenda urunguru urayifite ati pumba ni iyahe wenda urunguru usibye ko ngiye ibintu by'amabrandi nari ubwo nyambire bakabakanguyeho gutyo gusa kandi nturagusanga iyo ari n'uwifiteho mu gatsati ahubwo urebye neza ushobora gusanga kuri Rui nka intayi iri noneho hari umuntu ureba nk'ikanzu uhara ku bundi kanzu nta muntu wako expecting ibintu by'amabrandi ugasanga agiye gukuraho imisatsi ngo arebe ngo kakaboro kaba kari hano inyuma bise nkavuga nkawe uri mu nk'ikanzu wambaye ni he brand koko bre umukobwa mwiza nkawe koko wambara ibintu bidafite brand niyo muri Zara oya se urumva ukuntu nawe urwego wabishyizeho kuki mutambwiye ko brand ari ingenzi bigezaho aya ntabwo biri ingenzi rato biganireho n'umufashionist twumve hari ubwo brand ari ibintu byadanje ku muntu sibyo umustari keretse bashaka kwamamaza kujya afashe umuntu uri kugira uri kugurisha akaba aribwo batangiye kwamamaza ibintu by'amabrand brand iba ingenzi ku mustari mu gihe nawe yamekinze ushobora ko brand yambaye yavuyeyo
yavuye kuri Source koko ya nyaye. Niba ari Louis Vuitton, ibe Louis Vuitton aho kugira ngo ibe Louis Vuitton. Nagwegeze kubona nuze Louis Vuitton isohora niba ari documentaire ivuga ngo nta mwenda iragurisha muri Afrika kandi zihuzuye. Ariko rero twebwe hari abantu tuba twaratembere twagiye za Paris za tukazigurirayo. Twagiye muri Champs-Élysées bro. Cyangwa tukaba twaratumye abashuti bacu bakazitumanukanira. Amafaranga biriya bintu bigura. Eh bro, njye nahahiye muri Champs-Élysées ntumakanire. Wagize iki? Nahahiyemo muri Champs-Élysées. Aragira ngo aragira. Urajya kubura na? Nazi nahariho. Wenda ikosa nakoze nuko naguriye isogisi. Okay, cyambere warari hahe. Ariko na. Wagakunze kandi abakobwa turababera cyane cyane. Aba bandi bafite aho bahuriye n'akazi ka wa mukameramani. Wabyumvise. Ngwiki? Ntasigarane. My friend. Iyo ni rusko. Na kibazo nanjye ubwo ngo. Oye, ushobora usanga ari ukuna muce mu ijambo. Ura ugasigarane. Ura mamake. Agiye kongera kandi agahita muca mu ijambo. Ya muce mu ijambo. Agasigarane naguha make. Ijambo riciyemo. Riciyemo kabiri. Nacyo nanjye baramu umupira wawe uzajya ujya ku byambaro uzajya gusaba kuza kundeba. Cyamukore kupu. Cyamukore kupu. Icyadukore kupu wa mugani. Ariko aya ntacyo twajya tudutiza yakambara ku wa mbere. Nawe nkambara ku cyumweru. Gutyo wari ukitubwira rero kuri yo Adibas. Ubwo se story ibiri inyuma ni iyihe? Story biri inyuma gute? Ya tears as denim tears. Bambo, aha ngaha ni just artwork yabo. Story yabo yo ni yabo. Ariko hari ikibazo ngiye mpora nibaza kuba no gukora fashion no kudesigning. Mugendera kuki kugira ngo ukore nk'ikintu brand ukavuga uti uyu munsi niba hasohotse amasakoshi ahengamye, uyu munsi ngomba kuyahengamura, niba hasohotse ipantaro imeze itya. Kuko urareba n'ubu urabona ko hari icyo bimininze kuba bifite mugendera kuki. Urakoze, iki kibazo ni cyiza. Ni ukuvuga ubundi fashion ukuntu igenda, tugendana n'ibigezweho. Mu myaka ishize twambaraga amapantaro adufashe, ariko ubu ngubu abantu basigaye bambara ibinini. So niko rero fashion igenda. Ni ukuvuga nk'ubu ngubu uramutse uri gukora imyenda, uri kwikorera kategori y'abantu bakunda ibintu biri trend, kuko nkatwe dukora imyenda y'urubyiruko. Dukora imyenda y'urubyiruko, ko urubyiruko ni rwo rwambara ino myenda yacu. Byaba bitangaje ukoze imyenda y'amacupa. Y'amacupa ku rubyiruko. Ku rubyiruko naruzi kiri kujya mbere. Baba bizi. Ugomba rero kuba uzi ngo ni ibiki bigezweho, kandi ni gute wanyura ibyifuzo by'urwo rubyiruko. Challenge tugira inaha mu Rwanda, tugira challenge y'uko abantu benshi bareba amafaranga kuvuga ngo nshaka ikintu cya make. Narebe icyo agiye kugura cyane. Noneho byaje kuba nk'umuco ku bantu benshi, n'abafite amafaranga nabo bareba gutyo. Kandi akaba yareba niba ufite amafaranga kuki utagura ikintu cyiza. So ibyo ngibyo rero mbigendeyeho mvuga ngo ku rubyiruko niho twebwe turi twibonamo, niyo market yacu. So twebwe rero ubu dutagetinga ikintu kiri trend, ariko nanone tukamakinga ashobora ko hari ikintu kiri buze kuza ari umwihariko kuri twebwe. Ese ubwo muri iyo process ntimutakaza the old money? Abantu nyine ubwo bari bakunda bagikunda bya bintu bya kera, ibyo ntibibavana muri market yanyu ugasanga hari icyo muri kuruzinga? Mbashije no kubona iyo market y'abantu bakunda ibingibi, uyibona nayo y'abantu bakuze yabihagije, kuko ntabwo wakorera abantu bose, ntabwo byakunda. Mbashije gukorera abo bantu niba ari ibihumbi, wenda nko mu rubyiruko rw'u Rwanda turi 75%, niba ntibeshye, mbashije kubonamo 25% bumva ibintu byanjye. Iryo soko ryaba rimpagije. First time. So muri rusange mufite ama brand atandukanye, niko wenda umuntu yavuga, yaba ari ay'ahandi mukora nk'ayo ngayo yemerewe gusubirwamo, yaba ari n'izanyu bwite mwikorera. Umuntu ashobora kuba afite na design runaka y'umwenda ashaka akaza mukawumukorera. Oya, iyi niyo Denim Tears, niyo brand twakoze ibintu byayo byonyine, ariko ibindi byose ni ibyanyu. Noneho mugurisha ibyo mufite, ntabwo umuntu ashobora kuza ngo akoreshe ibyo.
twigeze kubikoraho abantu bagatanga order ariko umuntu utanze order nago yibuka ko umuntu uje akaguriza uko yifuza umwenda ugomba kwishyura nanone byisumbuye yarazaga rero agashaka kugura nkaho awusazaho kandi ari kuguhereza kondisiyo z'uko abyifuza tubona ko biragoranye turavuga twe tujya dukora imyenda umuntu azayigura uko imeze muri store. Yeah. Okay. It makes sense. Store zanyu ziri rero ukuntu umuntu ashobora kugura aho yagurira muri rusange. Dufite nuza store muri Chique, muri Chique muri ground floor. Kuri Instagram ni afh/streetwear. Ni bivuga mu Kinyarwanda. Bitewe n'abakiriya ushaka wagumukivugira muri urwo rurimi ukuntu ayo muvuge uwo mukirana we atazabyiyoshya ni a fa na ha agacamo agatire ubwo Brenda arajya gusubiramo mu Cyongereza agatire agacamo akarongo underscore bona agaci bro yeah, niko twitwa kuri Instagram hanyuma nimero ya telefone uyo gasubiremo nanjye buriya sinakumvisha njyewe nk'umunyamakuru nimajina ko ikintu ntarumva neza n'umuntu udukurikiye nawe buriya ashobora kuba bataracyumva neza ni A ariyo A na F ariyo F H ariyo H izo nyuguti eshatu hanyuma agahita acamo agatire cyangwa umurongo hagati streetwear streetwear ariko wandikamo AFH streetwear iyo kwambara okay bahita bibona nta kibazo AFH score streetwear streetwear ni Instagram yanyu niyo Instagram yacu ariko ubwo kuri Instagram ntabwo hajya hakora amasiko hakora amandasikore n'amandasikore yawe ubwo ngubwo ni usosiyete ikipe tifurire bigenze gute ubwo ni AFH underscore streetwear niko mwitwa kuri Instagram ko hari indi adresi wari uri gutanga nimero de telefone ni 0785 03 875 51 indi ni 0785 66 091 n'ibyangwe byiza bro njyewe mu bizino boro muzana ndazikenera bya danje nuko narabona umwanya wo kuzigura ariko usibye kuba wasohotse wagiye mu bintu birize binasa neza no kuri stage wabijyana ariko iyo ndebye nk'ibiboro nk'ibyo ngibyo iyo umuntu agiye nko muri siporo abyambaye ukajya muri gym ugahindura ukambara ibindi biba ari fresh byiza cyane kabisa abantu bose reka umuntu akeneye gusa neza ni ibisirimu kabisa wabyumvishe bro nabyumvishe iriya shati ariko yakubera pita ishati yeah I think kubera ndi igikara utuntu dufite amabara agaragara neza twambera wose kubimbwa iminota irangiye ko ngiye nshaka no kugatrayinga nkakambara nkareba ukuntu bisaba baze siko bimesera siko bimeze hari icyo bitwaye kwigera iyo urimo kureba utari bugure baravuga ngo can you just look round can you just look round akantu kandi nakongeraho iyo ni muri collection nshyashya tuzazisohora muri kino cy'umweru akubisaho amatara menshi cyane hariya turayisohora muri kino cy'umweru karimo guhita kaba deni mutiyas iyi ni iyacu muri FH ubwo niwe yambaye bwa mbere wagiye ngo nawe nawe ese pe wumvise ko uri kwambara karekisi itarasohoka ni njyewe bro muzanyandika hano mani zifite n'amapantaro n'amajaketi wewe none na sayizi yawe ehe njyewe urumva urabizi ko iyo umuntu abanje akantu kitwa njyewe aba agiye kwirya efo urabizi iyo umuntu atayaba ati njyewe kujya rero Brenda uvuze neza kabisa nitube tuganiramo nanjye mpande bose mutwongereho iminota y'ishati mbe numva ukuntu wese agira neza hari akandi kantu wari ugiye kongeraho nari ndi kuvuga dufite collection turi busohore muri kino cy'umweru nshyashya biba birimo piyese nyinshi cyane izo ngizo ziri aho zigira amashati n'ayo mapantaro
amapantaro yarabonye atwiga. Akose ko mbona mufite imyenda y'abagabo gusa. Sasa kubera hari NG. Hari NG yonzi yitwa Ntuza. Ndi kubyitiranya. Hari NG yonzi yitwa SFH. Ndi kuyakubura. Hari nini nzi yitwa HF. Ubwo zarwaniye mu mutwe. Zarwaniye mu mutwe ndi kujya njya kuvuga FH. Ziri kukujagara. Eh, zikagavuga ariko iki cyapfuye. Ni stretching. Eh, akaboro kare. Eh, ifite stretch. Ni ukuvuga ko zaba zingana zose zajyamo. Ni nta kibazo bure urabibona. Zajyamo kabisa kamera zose waramufite. Yego, mwarimo ikiganiro cyangwa wacumijwe. Ndi kuvuga dufite collection nshyashya. Yarambajije ngo tumaze gukora collection zingahe. Ni nyinshi cyane, nyinshi. Tumaze gukora imyenda myinshi cyane. Mumbaze nko muri uno mwaka. Nabara ko zitari munsi y'eshanu. Mucuruza imyenda kuri Ntuza, kuri online. No hanze y'igihugu. Bo na website dufite ariko umuntu yagura tukabimwoherereza. Ya, murakwandikiraho mugani nka DM cyangwa muri izo nimero twagiye tuvuga. Nari ngiye gushaka Instagram yanyu ubu ngubu niyo ndimo kureba. Ni AFH. Streetwear. Cyangwa byabaye ibyo kuri street cyane wa mugani. Kijyanye? Birajyanye. Bimenya byambaye. Bimenya byambaye neza. Cyane none arahita mbica ndagapfa. Arabura ikintu kimwe gusa. Turagukizwa n'iki? Amaherena. Ayi. Ubivuze neza arahita mbica. Pi turagukizwa n'iki? Ariko bagiye no gufollowing page ndabona iri udustory twa style twiza kabisa. Yabwo izi videos nizo mwari kuba mwatweretse bro. Hano hari akazi, hano hari akazi. You guys are really doing nice. Ukoze cyane. People should go but checking out. Urabona ko uratagurya nibwo ari byiza. Urabona ipantaro uyambaranye na t-shirt. Apana kuyambara ni ishati. Cyako ni ishati byambaranye ariko n'imbere harimo t-shirt. Nibyo byaba biri lit kurushaho. Cyarangiye. Wayoyi. Si fresh. Kabisa abatipe rero bafite urabona ko bafite fashion, bafite sense of fashion irenze kabisa. Imeze neza cyane. Ubundi twe tumenyere ko made in Rwanda ari ibintu byo kuba ibitenge. By'agatenge, agashati kameze ukuntu. Kamuta mugiye gutuburira abantu. Tugerageza gukora ibintu. Mukora na bino bisandari mane. Ibyo ngibyo ni byo tuba twazanye kuko urabona byajyana n'ibintu byacu cyane. Oh wow, this is amazing. Wow, ako ya page za Instagram nabo zijya zijya kuri TV. Ariya in process. In process? Yeah. Nanjye kubwira ngo bagashyireho kabisa tubereke. Ndabona harimo n'utw'abakobwa Brenda. Wabibonye? Ureba nk'aka kana. Harimo n'utuntu tw'abakobwa tumeze neza. Oya Brenda, Brenda mumaze amatsiko. Collection yindi ikurikiye ni iya gikombe. Yego. Yose. Ubikora wenyine cyangwa muri benshi? Mbona njyewe, njyewe founder. Ibindi byo ni abatayeri. N'abamodonati. Ndabona ari ibyo mwigeze kwambika Kevin Kade. Wow. Ni wari usigaye actually. Muntemo rero. Njyewe noneho ikintu cyiza ndahindurira hano muri studio. Live kuri televiziyo FH yambitse umunyamakuru. Ejo dufite na show. Ejo? Ku wa gatatu. Nibyo. Umva rero. Ku wa gatatu wa mbere se ntuzi kubera muri Green Lounge. Green Lounge niwe wabahaye ku wa gatatu. Gira utuntu wikorera ahubwo. Utu duportemento twanyu se busi dushyara ko mbona tuba twarateguye aho porte sentire zifata. Nibaza ko ari dushya agahe twatundi twakira. Ntabwo ari tumwe dusanzwe mpande. Ese izindi hari ubwo ziba zifite abantu bashyira Ntuza? Wapi. Hari n'igihe usanga tubifite tutabizi. Really? I don't think so. Wayibonye? Gurira umuntu. Ujya usubiramo nimero ya telefone. Nimero de telefone 0785038751 ya kabiri ni 0785. Ako ngako usa uko amanikaho hagati nawe turebe bure. Ni 0785
ya kabiri ni 0788 6 0 9 1 8. Izina rya Instagram ni AFH_streetwear. Hari uko bya bintu ari sa ya biriko biravamo. Mwa mwateguye nawe sa n'uwigera hano wino ku ruhande ndabona ujyanye nayo mapantaro twamanitse. Ure se urabona atari umuteguro ahubwo bisa n'ibitandukana nko gutya design ebyiri ze kwegerana. Ariko nawe na Brenda mwajyanishije urabona ko ari fresh kabitse ibintu ni wanene. Ni wanini urabona ko ari fresh ahubwo twatangira ikiganiro ubu ngubu ngenda ni sawa. Turagasozera dutangira ewana fresh bro all the best tukwifurije amahirwe masa. Ndumva rero ubwo ngubwo Imana nidushoboza tuzagenda duhura no kuzindi collection zasohotse niba na ngombwa tuzagusura naho mukorera. Nibyo ngibyo abantu bashaka imyenda bigurire kabisa ni ibintu bisa neza. Twebwe The Choice Live nakagaruka Brenda DJ Moon ekipi yose yadufashije kugira ngo tubagezeho ikiganiro cy'uyu munsi. Tuzasubira ubutaha mukomeze kunogerwa na gahunda za Isibo TV.